Iyo nkuru yaba amakuru ayivugwamo ari ukuri? Nawe se uri umunyamakuru, wayisomye wumva ni ukuri? Nayisomye buriya iyo umuntu ashyizemo ngo "twatohoje". Oya, watohoje hese? Batohoje ngo babaza n'abanyamategeko. Babaje umunyamategeko wanjye se? Oya, ubwo babajije ababo. Ese umunyamategeko utari uwanjye avuga kuri contrat atakoze? Inkuru nawe wayibonye? Ibyo ni navuga ko ari kubura ubunyamwuga no gukunda kwandika no gusakaza byacitse. Nimba ukeneye inkuru ku muntu nk'iyo ngiyo iri sensitive, uramwibariza cyangwa se nyine ubaza uwo bireba, kuko niba uvuze ngo ngiye kwishyuza umuntu cyangwa ndi kwishyuza umuntu, ntari kumwishyuza, urumva ubangamiye.